Shalom, turashimira umwami Imana ishobora byose kubw'uyu munsi mushya. N'undi munsi n'indi ntambwe Imana iguteje. Turasoma Zaburi ya 36 umurongo w'9. Bazahazwa rwose n'umubyibuho wo mu nzu yawe, kandi uzabuhira ku ruzi rw'ibyishimo byawe. Iri ni ryo jambo ry'uyu munsi. Ndavuga iki? Ndavugana nawe wowe unyumva. Ibu byizere, aya si amagambo y'umuntu. Buri munsi umutima w'umuntu ukeneye igishya, ndetse yewe hari n'ikibanje, hari n'icyahoze muri uyu mutima kitaruzuzwa. Ni bangahe bafite imigambi batekereje ko izaba yaruzuye uyu mwaka, ariko nanone bikaba bikomeje kugaragara nk'aho iki nacyo atari cyo gihe cya nyacyo cyo kugira ngo ibyo byuzure. Buri munsi abantu babyukana inzozi, bamwe bagerageza gukora igishoboka cyose ngo izi nzozi zuzure. Ninde uzuzuza imitima y'abantu? Ninde uzanyuza imitima y'abantu? Ninde uzanyuza ubugingo bwacu? Ninde uzanyuza inyota n'inzara biri mu buzima bw'umuntu? Mbonye abafite imyaka 30, mbonye bari muri 40, mbonye aba 50, mbonye yewe n'aba 60, n'ubu batarabona icyo bahoze bashaka. Reka nkubwire, nsoma Bibiliya nsanga bafashe Dawidi bajugunya mu ishyamba, baravuga ngo wowe ibyo ushoboye turabona ari ukuragira izo ntama. Ariko rimwe na rimwe abantu barakureba bakabona hari ibyo bo babona ukwiye ndetse ushoboye gukora, bakaba ari byo bagusunikiramo, bakaba ari byo bagushyiramo amanywa nijoro, bakaba ari byo basobanuza ubuzima bwawe. Bo yo bakubona bakabona umushumba, bakabona inkoni, bakabona nyine uruko. You deserve to be abandoned and stay in the forest away from the people. But God is seeing the difference. Maybe today barabona inzara, everyone is looking at you, agatekereza ko you are bringing up your problems on the table because you require a place. Ariko mu kugaragara gutyo hari amakuru meza. Nubwo abantu bagerageza, nta muntu wagezaho Imana. Umuntu niyo yagerageza, yabikora icyumweru kimwe, yabikora 2, yageza 3 akananirwa, ashobora kurenzaho icya 4, yewe yashyiraho n'icya 5, ariko intege nke z'umuntu ziba ziri bugufi. None Bibiliya yanjye irambwiye ngo umva, icya mbere bazahazwa rwose n'umubyibuho wo mu nzu yawe. Uwiteka afite ibyuzuye. Ntabwo nzi ngo icyuzuye kuri wowe uyu munsi ni icyaba kingana gute. Sinzi ngo icyaba gihagije muri situation urimo ngo ni kingana gute. I don't know what can be enough for you. Ariko icyo nzi ni kimwe, mu mubyibuho w'inzu ye, umubyibuho uva mu nzu ya data, harimo ibihaza ubugingo bwawe, harimo ibihaza ubugingo bwawe, harimo ibihaza umutima wawe, harimo ibihaza amarangamutima yawe, harimo ibihaza ubuzima bwawe, harimo ibyahaza umuryango wawe, harimo ibyakubaka hazaza hawe, harimo ibyatuma kimwe warose gishoboka. Ntabwo wakomeza kwiruka inyuma y'abantu, nta nubwo wakomeza kubohereza message. Hari ubuntu bw'Uwiteka bujya bumanuka ku buzima bw'umuntu bukamuvuganira aho watagera, bukamuvugishiriza abo watabasha kuvugisha, bukagutangira ibitekerezo aho utabitanga. Hari ijwi ry'Uwiteka rijya ripresent umuntu aho ataragera. Ndakubwiza ukuri, there are rooms of excellence where you cannot stand, but the grace of God, His favor upon your life is going to be speaking on your behalf. Uzi icyo Bibiliya yanjye mbwiye? Iravuze ngo Uwiteka azakuhira ku ruzi rw'ibyishimo bye. Hari uruzi rw'ibyishimo rwa Kristo.
ruza kukwibagiza amagambo mabi y'inyuro isi ivuga, rukwibagiza ingorane zose wahuye nazo, amananiza, intege nke zawe. Hari uruzi rwa Kristo rusubiza imbaraga mu bugingo bw'abazicitse, rugarura ibyiringiro, rugarura viziyo ifatika nyuma yo kubona ko ibintu bitagishoboka. Uyu munsi ni mushya, n'inzira Imana igiye kukwereka ni nshya, ndetse n'ibintu Imana igiye gukora mu buzima bwawe ni bishya. Believe me, hari ubwo buntu buvuye mu nzu ya so buje kubaka ubuzima bwawe, nta wundi abibikiye utari wowe. Hari amazi ye yohereza, uruzi rw'ibyishimo, umunezero Kristo atanga uhaza ubuzima bwawe. Reka dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, urakoze kubw'uyu munsi, urakoze kubw'aya mahirwe. Twuzuze iby'ineza yawe nk'uko ijambo ryawe ribivuze, duhabwe kugirirwa neza, duhabwe ubutabazi budasanzwe, turengerwe nawe mu izina ryawe Yesu Kristo. Urakoze, amen.